reka dushime Imana cyane kuko ubuntu bwayo buheranije. Reka tuyishime cyane yuko ibyo ikora, ibyo yadukoreye ni byiza, kora byose ari byiza cyane. Izina ryayo reka rikomeze gushimwa. Imana rero ni nziza ibihe byose. Burya na bya bihe tubona yuko atari nziza, bya bihe tubona yuko cyangwa twibwira yuko atari nziza, bya bihe twebwe tuba tubabaye, bya bihe twebwe tuba turi mu bona bigoye, burya Imana yo aba ari nziza. Izina ryayo rero reka rikomeze guhabwa icyubahiro, kuko n'iki gihe tuba tubona cyo kuganira ni ubwiza bwayo, kugira igihe cyo kumva ni ubundi bwiza bwayo, kugira icyo ubitekerezaho ni ubundi bwiza bwayo, kugira icyo ubivugaho ni ubundi bwiza bwayo. Buri kantu kose umuntu agiramo uruhare ni ubwiza bw'Imana. Izina ry'Imana rishimwe kandi rikomeze guhabwa icyubahiro cyane. Tugiye rero gukomeza ibyigisho byacu nk'uko twabyifuje kugira ngo bikomeze bidufashe. Ibyigisho dukunze kubona cyane cyane no ku rubuga rwa YouTube rwitwa Agakiza n'Uburere, aho tugenda tubonamo ibintu byinshi bigiye bitandukanye, aho tugenda tubonamo buryo mu gakiza karagutse cyane, kuko nitugera no mu ijuru nani byo bintu tuzakomeza kwiga, cyangwa tuzakomeza kwiga ibyerekeranye nako. Uburere rero nabwo kuko twabibonye mu gitabo cy'uburezi paji ya 30 ngo agakiza n'uburere, ngo nibyo bintu tutagomba gushiraho urufatiro, ngo ubivuga agomba kubivuga nk'uko wabishizeho yabiremye. Ibindi byo bishobora guhinduka, ibindi bishobora gutera imbere, ariko ibingibi byo ngo wabiremye nani ko anakomeza kubyifuza. Ibyigisho bindi rero turagenda tubisanga kuri urwo rubuga, zaba ibyigisho bigaragara, byaba ibyigisho byo kumva, byaterwa n'icyo umuntu azajya arashaka, ariko twifuje yuko bibageraho mwese kugira ngo bigire icyo bidufashaho. Njyewe rero tugiye kuganira kuri iki cyigisho cyiza cyane twateguye uyu munsi. Nitwa Bagirinshuti Pierre, haleluya. Ninjye tugiye kuganira kuri iki cyigisho, ariko kubera ko turi buze gukoresha ibitabo bigiye bitandukanye, harimo n'igitabo kiyoboye ibindi bitabo byose, igitabo gikuru ari cyo Bibiliya. Mbere kugira ngo tukirambure, reka tubanze twasenga. Data wa twese, Imana idukunda, waraturemye uturemera ibyiza byinshi, tumaze gutandukira ntabwo watwanze, warakomeje uturemera ibindi byiza by'icyo gihe twari twinjijemo kitari cyiza. Warakoze rero ko no mu byo waturemeye imyambaro. Izina ryawe reka rikomeze guhabwa icyubahiro. Reka rero nubwo ureba mu mutima, ariko n'inyuma urahareba. Reka muri aka kanya rero ubwo turebera rimwe ukareba n'ibyacu icyarimwe, byose bibe nk'uko wabishatse, byo kuguhesha icyubahiro kugeza igihe uzagarukira ugasanga impagarike yacu yose yaraguhaye icyubahiro. Mu izina ryiza rya Yesu Kristo urakoze, amen. Tugiye rero kuganira ku cyigisho cyacu cyiza. Ni icyigisho gikomeza kudufasha mu byerekeranye by'ubuzima, cyakoze ni icyigisho noneho kigaragarira amaso cyane. Ni icyigisho uwo ari we wese adashobora guhisha, ni icyigisho uwo ari we wese ushobora kureba ukamwigiraho, ni icyigisho uwo ari we wese ushobora kureba adashobora kwihisha, kereka hari izindi mpamvu, ariko iyo umubonye ni icyigisho gihita kigaragara ku uwo ari we wese, waba ubizi naba mbizi, waba utabizi naba nabizi, ariko cyo gihita kigaragara. Ni icyigisho rero kivuga ngo imyambarire ikwiriye. Imyambarire ikwiriye. Abantu benshi rero iyo turi mu byerekeranye n'agakiza, iyo turi mu byerekeranye n'uburere, iyo turi mu byerekeranye n'imyambarire, usanga ntago abantu benshi bakunze gutekereza ku myambarire. Niyo banayitekereje n'igihe bayitekerezaho bakarenza urugero, niyo batarengeje urugero rero n'igihe babifata nkaho ntacyo bivuze, nkaho nta nicyo bisobanuye. Ukabona umuntu akiyambarira uko ashaka ahantu hariho hose, ukabona yifashe uko ashaka ku myambarire. Ariko imyambarire ni ikintu gikomeye, ikintu ushobora kureba umuganga ukavuga uti uyu ni umuganga, ikintu ushobora kureba umusirikare ukavuga uti uyu ni umusirikare, ikintu ushobora kureba umupolisi ukavuga uti uyu ni umupolisi, ikintu ushobora kureba ukavuga uti uyu ni umuhinzi, ikintu ushobora kureba ukavuga uti uyu ni umushumba, ikintu ushobora kureba ukavuga uti uyu nguyu ni umwubatsi.
icyo kintu ntabwo cyoroshe, kuko abantu benshi bageze kuri no ngingo usanga bavuga ngo none si ngo birabihuriye he n'agakiza, bagakiza ngo bati Imana ireba ku mutima. Ariko iyo Mana ireba ku mutima itarebye imyambaro, ijisho ryarebye ku mutima ritanyuze ku myambaro. Sinzi rero imana buno ziri kugenda ziba nyinshi, buno hari imana z'abakristu benshi urugusanga ari nk'izo ngizo ngo ireba ngo ku mutima, imyambaro yo ngo ukabona imana ntiyayirebye. Ukibaza iyo mana ireba ikintu kimwe, si ni imana ifite ijisho rimwe, ni imana iri kunyenyeza? Ibyo bibazo nyine nagiye mbyibaza cyane cyane, akaba aribyo byanatumye ntegura iki cyigisho. Nge nshaka kubabwira ibyerekeranye n'imana yuzuye ireba byose, imana ikora byose kandi ifite ikintu cyose uko yagishizeho ndetse nuko yagiteganije. Niyo mpamvu rero iki cyigisho cyacu kivuga ngo imyambaro buri wese agishingiye hagati. Reka rero twifute turebe ese imyambaro ni y'ubu ngubu yatangiye ryari, kubera iki ibintu nk'ibyo. Imyambaro rero ubundi abatubanjirije aribo Adamu na Eva bagiraga imyambaro idasanzwe, kuko bakimara gucumura niho ubundi ibintu byinshi byagiye binaragaragara n'Uwiteka akadukorera ibikomeye. Ariko reka turebe ese byagenze bite. Muraza kubisoma mu Itangiriro igice cya 3 umurongo wa kangaherana umurongo wa 7 ngo amaso yabo bombi arahweza bamenya yuko bambaye ubusa. Ubwo mbere ntabwo bari bazi ko bari bambaye ubusa, bari bambaye ubwiza bw'Imana. Bigenda gute? Badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Urebye mu batubanjirije ari Adamu na Eva, urukona ko mbere ntabwo bari bazi ko bambaye ubusa. Hari umwambaro bari bafite ngo wabashobozaga kugera ahantu hose, umwambaro ngo wabafashaga kugera mu byerekezo bifuza byose, mbese wari umwambaro umeze nk'uw'abamarayika. Ariko none ahangaha ubwo inzoka yinjiraga mu ngobyi ya Edeni imaze kubashuka bombi bamaze kugwa, na Adamu na Eva ubwo nibo tuvuga, ikintu bahise bagira isoni. Ikintu cyahise kibabaho bwa mbere nuko babonye ko imyambaro ibaho, babonye bambaye ubusa. Ariko mbere ntago babibonaga, ariko ubu ngubu bahise babona bambaye ubusa. Icyo kintu bahise babona bwa mbere bakabona ni ikintu cyo kwitabwaho. Ubu ngubu kwereka abantu benshi buno ntabwo ngo kwereka abantu benshi bari kugica amazi, ntabwo ari byiza. Rero reka turebe rero mu ncamake kubera iki bahise bidodera imyambaro ngo mu bibabi. Reba iyo myambaro y'ibibabi nawe bari badoze. Reba gufata amakoma ukayaterateranya kavamo umwambaro. Reba gufatanya ibibabi by'ibijumba, reba gufatanya ibibabi by'imitini, reba gufatanya ibibabi by'avoka, reba gufatanya ibibabi by'ibirayi, reba gufatanya amababi y'ibijumba ukazayakuramo ikoti. Reba aka kazi bari bongeye kugukiranirwa kwabo. Iki kintu rero nicyo kintu tugiye kureba uyu mwambaro bari bidodeye. Reka twongere dusome n'iri somo Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 21. Ntabwo byarangiriye aho, tujye kureba mo kabiri y'imyambaro gusa. Ubwoko bwa mbere turabubonye, ubwoko bwa kabiri tubona mu Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 21 aravuga ngo Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika. Ngaho Adamu na Eva n'abatayeri, Imana ibaye umutayeri. None umutayeri udoda neza no uwuhe? Buri wese rero ngaho nahitemo. Bidodeye amababi mu mitini, ikibazo kirakemutse. Imana irabarebye iti nyamara ari amababi yari yo mu makoma, ari amababi y'insina, reka ibyayo mbyigeho neza. Imana ngo ibaremera imyambaro mu mpu. Ahangaha rero uyu mwambaro w'Uwiteka Imana ngo yari bahaye, burya ngo iri somo ni isomo rihatse byinshi. Ngo Imana yari imaze kubereka uburyo bagomba kuzatamba, hanyuma ngo igitambo ngo cyari kivuye mwayiriya myambaro
ngo nicyo Uwiteka yaberekeyeho gutamba cyangwa se uwari kuzabakiza, yaberekeyeho ngo uwari kuzabakiza uburyo azaboneka. Amaraso y'igitambo cya mbere hariya ngo ni Uwiteka aratambiye, ariko bitavuyemo igitambo gusa gitwahereyemo agakiza cya Yesu Kristo, ngo ahubwo byari binavuriyemo nuko habuge bagiye kubonamo uyu mwambaro noneho ugaragarira buri wese, aya makoti, aya majipo, ingutiya, ibitenge, burya ngo nacyo cyari gikemutse. Reka turebe noneho uyu munsi turibanda inyuma, noneho turebe uwo mwambaro ni uwuhe. Uyu mwambaro rero Uwiteka yari yaremye n'amaginga, ntabwo abantu benshi bashaka kuwemera. Uyu mwambaro Uwiteka yari yabakoreye n'amaginga, ntabwo abantu bashaka kuwumva, ahubwo abantu banaracyashaka kudoda uriya mwambaro twasomye mu Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 7. Abantu baracyadoda mu makoma, abantu baracyadoda mu mitini. Niyo mpamvu muri iki cyigisho twifuje yuko twakirangiza buri wese noneho amaze kumenya byibura nubwo uriya mwambaro Adamu na Eva bari bafite bwa mbere wabuze, byibura noneho tumanze twarebe se noneho uru ruhu rwo turarwemera, icyavuyemo cyo, inyigisho yavuyemo yo turayemera. Ngaho tugiye kwinjirira rero. Uwiteka Imana yakomeze kubaha umugisha. Ubu ngubu hagiye habaho ingorane cyane rero, ubona yuko abantu benshi intekerezo nyinshi cyane cyane iz'abamama nk'uko turagenda turabibona, burya ngo intekerezo nyinshi zibamo imyambaro, kandi iyo myambaro iba mu ntekerezo zabo ugasanga atari n'imyambaro byibuze ihuje n'uruhu kuko Uwiteka Imana yabikoze, ahubwo ugasanga n'umwambaro wo mu mababi y'imitini. Kuko imyambaro ubu twavuga ko imyambaro nkaho ari 3. Uriya mwambaro Adamu na Eva bibujije, uriya mwambaro bidodeye, uriya mwambaro Uwiteka baremeye nyuma bakimara gucumura. None umwambaro mwiza ni uwuhe? Tuzagira igihe tunareba n'ikigisho noneho kitubwira ko uriya mwambaro Adamu na Eva babuze. Uyu munsi twifuje kureba kuri uyu mwambaro wo mu mitini n'umwambaro wo mu ruhu bimeze gute. Iyo usomye rero mu kuva igice cya 28 usanga bavugamo ibyerekeranye n'imyambaro y'abatambyi, imyambaro y'Abalewi. Kuva igice cya 28, igice cya 28 rwose hasobanura ibyerekeranye n'imyambaro, n'imyambaro y'abatambyi. Wakongera ukaja gusoma mu kuva nanone igice cya 39 ukubona ya myambaro y'abatambyi iragarutse. Abantu benshi rero iyo babona Bibiliya ivuga ngo imyambaro, bakongera bakabona undi muntu w'Imana aravuze ngo imyambaro, akenshi bahita batekereza yuko ari ukubura icyo avuga, abandi bakavuga bati ni ukubisubiramo ubwo amagambo aramushiranye. Ariko ngiye ikintu kivuzwe kikongera kigasubirwa nk'uko byabaye hano mu kuva igice cya 28 niho mu kuva igice cya 39 aho bavuze imyambaro bakongera bakanisubiramo, burya ngo bari ikintu cyo kongera gutekerezaho kabiri, ngo bari ikintu cyo kongera gutekerezaho birenze uko wari kubitekerezaho. Niyo mpamvu rero iyo biriya bintu bigaruka ntabwo ari ibintu by'amatakaragasi, ahubwo aba ari ibintu byo kongera gutekereza ati si imyambaro ihuriye n'agakiza, kubera ko Uwiteka yigishije abantu gutamba igitambo kuko twayibonye hara mu Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 21. Uwiteka akabere ku buryo bazaja baratamba, akababwira ubusobanuro bw'amaraso y'igitambo ubwo yitambiye, hanyuma urwo ruhu ruvuye kuri icyo gitambo ntarute, ahubwo akahita rukuramo umwambaro. Abantu benshi ntubazi guhuza iryo somo ngo bavuge bati burya no mu gakiza kacu harimo imyambaro, burya no mu myambaro yacu bishobora kugaragaza umuntu wakijijwe. Ntabwo abantu benshi babitekereza muri ubwo buryo, ariko birahuye. Ikintu Uwiteka yakoze gifite icyo gisobanuye, kandi atari muri ubu buzima gusa, ahubwo kinasesereza no kubyerekeranye n'ubuzima bwacu bw'iteka cyangwa se gucungurwa kwacu. Reka tubivuge gucyo kugira ngo ikigisho cyacu gihure nabyo. Abantu benshi rero ushobora kwibaza uti none si imyambaro bimeze gute? Ko tubona imyambaro y'abagabo, imyambaro y'abagore, Uwiteka we yabivuze iki?
nta kintu Uwiteka atasobanuye. Burya n'ikintu tutabona gisobanutse ni ikintu ubwacu twagize intege nke zo gukurikirana. Ikintu cyose tutumva ngo ni ikintu ubwacu twagize intege nkeya zo kubaza Uwiteka ati iki kintu wagikoze ute. Iyo usomye rero mu Gutegeka kwa kabiri igice cya 22, Gutegeka kwa kabiri igice cya 22 harabisobanura neza. Uwiteka amaze kurema iriya myambaro ntabwo yigeze ashira Adamu na Eva mu rujijo. Adamu na Eva hari umwambaro yahaye Adamu, hari n'umwambaro yahaye Eva, kandi iyo myambaro yari itandukanye. Umumva ko mu Gutegeka hatangiye habivuga. Umurongo wa 5, Gutegeka kwa kabiri igice cya 22 umurongo wa 5 aravuga ngo umugore cyangwa umukobwa ntakambarane n'umugabo, kandi umugabo ntakambarane n'umugore, kuko ukora atyo wese ari ikizira Uwiteka Imana yawe yanga urunuka. Umugore cyangwa umukobwa ntabwo bakwiriye kwambarana n'umugabo ntabwo akwiriye kwambarana n'umugore ngo ubikoze ni ikizira. None ushobora kwibaza uti ese dukomeze tubibizira imbere y'Uwiteka? Ngiki kibazo twaheraho, dukomeze tube ikizira imbere y'Uwiteka. Ntabwo nabibifuriza, nanjye ntabwo mbyifuriza, ahubwo nifuza yuko buri wese yaba utunganye, yaba ukora ibishimwa n'Uwiteka, kugira ngo ubwo turi kwitegura kwambuka, ubwo turi kwitegura kuja mu gihugu Uwiteka Imana yacu yaduteguriye, njyewe nawe azaze asange rwose dukiranuka kuko we ubwe kiranuka. Izina rye rero reka rikomeze guhabwa icyubahiro mu isi no mu ijuru. Abantu benshi bagiye babaho bakarimba, abantu benshi ntabwo tuzi uburyo bwo kwirimbisha, abantu benshi ibyo twambaye byose tuba tuzi ngo twarimbye, ariko aritwe tubyibwira, cyangwa se abandi bantu bagaragaje bari batweretse ibimenyetso yuko twarimbye. Ariko kurimba nabyo bifite formule. Ntabwo ibyo umuntu yambaye byose aba yarimbye, ntabwo ibyo umuntu byose yambaye aba ari byiza, kuko mu byanditswe byera ari byo Bibiliya, kuko nibyo dufatiraho urugero rwa byose. Tugiye kureba umugabo wa mbere warimbye na Yesu akamutangaho urugero. Uyu mugabo aba ari we nawe tumwigireho, kuko Yeremiya yarabivuze 6:16 na 17 aravuga ngo tuje tubaririza mu nzira za kera ngo zikwiriye abari zutunyura. Ariko ngo hari bamwe bavuga ngo ntituzazinyura, ngo nibyo uri kuvuga ngo ntituzabyemera. Ariko byose bifite ubiri inyuma, nuko kutabyumva hari akaga, kutabyemera hari akandi, kutabyemera byombi ni akarusho mu kaga, kubikunda nicyo twifuje kandi nicyo twanabahitiyemo muri iki gitondo. Matayo igice cya 6 umurongo wa 29, hari umugabo rwose ngo warimbye, hararimba aremeza kandi yemeza bihuje no gushaka kw'ijuru. Uyu mugabo ninde? Umurongo wa 29, uyu mugabo ninde? Naho Yesu yabwiraga abantu ati ntimukiganyire. Ku murongo wa 28 ngo none si ikibaganyisha imyambaro ni iki? Imyambaro igiye kuzarikora, abantu badusigaye tuyiganyira. Mutekereze uburabyo ubwo mu gasozi uko bumera. Utudomo tubiri ubwo bagiye gusobanura. Ntibugira umurimo, ntibuboha imyenda, kandi ndababwira yuko Salomo mu bwiza bwe bwose atarimbaga nk'akarabyo kamwe ko muri ubu. Ngaho muzaja kubisoma mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 10. Abashaka gukurikirana aya mateka neza, aho Salomo yari umuntu wabayeho ararimba, ariko mu kurimba kwe kose ntabwo yigeze arimba nk'akarabo kamwe, twavuga ngo ni akarabo ka roza, ntabwo yigeze arimba nk'akarabo kamwe muri twa turabo tuba tutuzengurutse, ntabwo ngo yigeze arimba nk'akarabo kamwe muri ziriya ndabo tuzi twese zigiye zituzengurutse. Kubera iki? Ururabo rurimba rute? Ubu ni isomo twakagombye kongera kwiga, tukavuga tuti ururabo rurimba rute? Igihwagari none kigiraga uruyange rw'umuhondo, ejo rukaba ari icyatsi. Byibazeho
kubera iki ururabo rurushije Salomo kurimba mu mvugo Yesu Kristo we waremye byose, kubera iki abikoresheje iyo mvugo? Nuko twebwe uko tugenda dushaka guhinduranya kurimba, niko akenshi ubona ahubwo turi kwiyambika ubucocero. Uko turushaho kurimba, uko dushaka kurimba, uko dushyira ingufu mu kurimba, uko umutungo wacu tuwushyira mu kurimba, niko bigenda biba ibicocero. Uru ni urugero kuri Salomo. Ibitabo rero twagiye twifashisha ku byerekeranye n'iri somo ryacu, muraza igitabo cya mbere cyo twagitangiye ni igitabo cyitwa Bibiliya. Icya kabiri ni ubutumwa bwatoranijwe igice cya 6. Igitabo cya 3 twifashishije ni igitabo cyitwa Inama zigirwa itorero, umuzingo wa 2 ni igice cya 34. Ibyo bitabo byose uko ari bitatu, izo ngingo zose uko tuzivuze zose zagiye ziragaruka ku myambaro. Mu kuva ubutumwa bwatoranijwe n'inama zigirwa itorero, ibyo nibyo twifashishije gusa, ariko hariho n'ibindi namwe muzi, harimo nk'urwo igitabo kivuga ngo urugo rwa gikristo nacyo cyarabivuze, uburezi bwarabivuze, n'ibitabo byinshi byavuze ku myambaro. Niyo mpamvu twifuje gukoresha ibyo ngibyo kugira ngo wenda mu byongere ku byo muzi, cyangwa se niba nabyo mwari musanzwe mubizi twongera tubisubiremo, kuko kubisubiramo abari kugira ngo twongere tubitekerezeho. Izina ry'Imana rero rihabwe icyubahiro cyane kandi rihimbazwa. Abantu benshi rero natwe turimo akenshi twagiye dukora amakosa mu myambarire. Umuntu akaje kugura umwambaro kubera rundi wawuguze, umuntu akaje kugura umwambaro kubera ari amafaranga yabonye gutyo gusa, nta yindi formule irimo. Umuntu akaje kugura umwambaro ari uko awugezeho, umuntu akaje kugura umwambaro ari uko abonye undi umubereye nanjye ati simbitangwa. Umuntu akaje kugura umwambaro ari uko yumvise abandi babari ibyawo. Ariko ni amakosa akomeye twakoze igihe kirekire, ni amakosa akomeye twakoze ibihe byinshi. Niyo mpamvu rero tugiye komeza kwifashisha ibi bitabo bidufasha. Umuja w'Imana Ellen White mu gitabo cy'abahanuzi n'abami, mu gitabo cy'abahanuzi n'abami, umuja w'Imana Ellen White yabivuzeho neza, avugamo yuko ngo ibintu byose twebwe ngo dusohoreho n'amateka y'ibihe byahinduwe bitewe n'izindi mpamvu izo arizo zose, ngo tugomba kubisubiza mu buryo, ngo ibintu cyose tugomba kugishyira ku rufatiro rwacu. Ikintu cyose ngo tugomba kugishyira nk'uko Uwiteka yakivuze. Niko bimeze ngo tugomba kubisubiza ngo nk'uko Uwiteka yabikoze. Ngo naho bitabaye ibyo, ngo dusubire ku rufatiro, ngo tumenye icyo Uwiteka yavuze ku myambaro, ngo tumenye icyo Uwiteka yakoze ku myambaro, ngo tumenye uko tugomba kuyambara, tumenye naho tugomba kuyambarira, ngo tumenye mu buryo bukwiriye uburyo tugomba kwitwara ku byerekeranye n'imyambaro. Tugiye kuzagwa mu mutego wo kwambara imyambaro idakwiriye, tugiye kuzagwa mu mutego wo kwambara imyambaro ibusanije no gushaka kw'Imana. Niyo mpamvu rero twifuje kureba ese ni buryo ki twakwambara, ese iyo twambara tuba tugendeye kuki. Ibyo bintu tugiye kongera kubyiyibutsa kugira ngo tutagwa mu mutego w'abantu bazanye imyambaro idakwiriye. Ya magambo rero tujya turi kuvugaho reka tuyabarangire, ni mu gitabo cy'abahanuzi n'abami. Icyigisho ni icyigisho cya 57 kivuga ngo ivugurura. Abantu benshi bari mu ivugurura, bavugurura ibiryo, bakavugurura ibyo kunywa, bakavugurura amazu, ariko kugira ngo uzumva umuntu avuze ngo ivugurura ku myambaro, muri icyo gitabo rero ngo ni ku paji ya 435, ni ingeri ya 2 ngiye gukoresha y'icyo gitabo. Ubwo resomye muri ira chapitre mwahita mubyumvamo. Umuja w'Imana aravuze ngo mu bihe biheruka gahunda yose yashyizweho n'Imana igomba kuvugururwa. Nisu biheruka, mu bihe biheruka gahunda yose yashyizweho n'Imana igomba kuvugururwa. None Uwiteka ayo mwambaro atamu. Ubu ngubu twebwe iby'imyambaro ngo ntaho bihuriye n'agakiza, tugomba kubivugurura nabyo bikavugururwa. Ese iyo duhitamo imyambaro duhitamo iki? Imana iravuga ngo igihe duhitamo imyambaro
ngo mbere yo guhitamo umwambaro ngo tujye tubanza twicisha bugufi, ku mwambaro usobanuye ibintu byinshi, umwambaro usobanuye ibintu byagutse, umwambaro isobanura n'umuntu ngo uwari we, kwirwa uraje kungura umubaza ibibazo ngo urebe uko atekereza, ngo urebe uko avuga ngo ni iby'ubwende, ngo iyo umuntu yambaye, abantu b'abahanga, nimvuga abahanga, abantu b'abanyabwenge, nimvuga abanyabwenge, abantu nemenye ko ari abantu bubaha Imana, ngo ashobora kukureba uko wambaye akabona uri umunyabwenge cyangwa akabona uri umupfu, cyangwa akakubonaho izindi ngeso atiriwe kubaza icyo ugendereye kuko kiba kigaragara. Niyo mpamvu rero abasore n'inkumi nk'abantu tugendereye cyane mu byigisho tuzajya tugenda dutanga bagaragarira mu muryango, ngo byari byiza kandi ni iby'igikundiro ko no mwirambagiza bakora ngo buryo baje banareba no ku myambaro, ngo kuko imyambaro igaragaza umuntu wari we. Ntukirwe uravuga ngo reka njye kumucunga, ngo njye kumuneka, ngo ko tudaturanye, ngo ninde wamumvugishiriza, ngo natuma yonde umuntu. Ngo iyo urebye imyambaro, umusore wubaha Imana agahita amenya niba uwo muntu ahita aba umugore we, cyangwa umukobwa agahita amenya ko uwo muntu ahita aba umugabo we. Imyambaro rero ifite formule mu buryo bwo kwihitamo, kuko nta kantu kose, nta kandi Imana itavuze ku myambaro, ntako tutazi. Niba nari ngiye kuvuga ngo ni ukwijijisha, ariko wenda ushobora gusanga abantu benshi batabizi. Reka mwumve ikintu cyantangaje ku byerekeranye n'imyambaro, twumva aka kantu ni muri cya gice cya 29 cyo mu Kuva, umurongo igice cya 28, igice cya 28 cyo mu Kuva cyangwa se yimuka Misiri, muri Bibiliya ntagatifu bavuzemo ngo kandi umurongo wa 42, Kuva igice cya 28 umurongo wa 42, kandi uzababohere amakabutura y'ibitare bayambare batagaragaza ubwambure, ahere mu rukenyerero agere mu bibero. Kansubiremo, Kuva igice cya 28 umurongo wa 42 aravuga ngo kandi uzababohere amakabutura y'ibitare bayambare batagaragaza ubwambure, ahere mu rukenyerero agere mu bibero. Ngaho reba iyi kabutura iturutse mu rukenyerero ikagera mu kibero, haraguru y'amavi. Iyi kabutura rero Bibiliya ikoresha imvugo yiyubashe, kubera ko izi ko twiyubashe. Ariko mu minsi ya nyuma ntago abantu bacumva imvugo ya Bibiliya, nta nubwo abantu bashaka kwemera imvugo ya Bibiliya, ahubwo yitaga ngo ikabutura nyine. Ariko iyi kabutura Uwiteka yarabwiye aba bantu b'Imana aribo batambyi bagomba kwambara. Ahangaha urasangamo yuko mu mvugo yumvikana, kubera ko tutacumva imvugo ya Bibiliya cyane, niko kuvuga ngo buci, niho kuvuga ngo ikariso, umwambaro w'imbere. Nicyo Uwiteka rero angara ari kuvuga, abivuga ni ikinyabupfura, none abantu ntibakibyumva, abantu ntibakibyemera. Niyo mpamvu usigaye urabona rwose uyu mwambaro utakitabwaho, nyamara Uwiteka we avuga iby'imyambarire nawe yawugezeho. Umwambaro ngo w'imbere Uwiteka yawuvuzeho, ntabwo tugomba kwambara n'umwambaro w'imbere. Ngo uyu hano muri Bibiliya ntabwo tugomba nawe kuwihimbira. Niyo mpamvu rero sinone iyo duhitamo iyo myambaro yose bigenda bite. Imana iti burya igihe tugiye guhitamo imyambaro hari formule tugomba gukurikiza. Iyi formule ya mbere ngo tugomba, igihe tugiye guhitamo imyambaro ngo tujye turabanza twicisha bugufi. Icya kabiri ngo twakagombye kumenya imyambaro ikwiye. Abantu benshi ntabwo tukimenya imyambaro ikwiye, sigara abona abantu bambaye imyambaro ibanuniriye cyane, imwe bita kora, ugasanga abandi bambaye imyambaro ukabona umwambaro umuntu yambaye uwudozemo neza wakwambika abantu babiri ukabona. Mbese tumaze guta umurongo ku byerekeranye n'imyambarire, tumaze kugera kure ku byerekeranye n'imyambarire. Niyo mpamvu iki cyigisho buri wese cyakagombye kurangira buri wese afashe umwanzuro ku byerekeranye n'imyambarire. Icya gatatu ngo kwambara neza kandi udatagaguje. Ubu aba kibaye buri wese yakagombye kubaza uko arimba.
atarabyumvise ku bandi, atarabirebeye ku bandi, atari ubutunzi Imana yamuhaye bubimutera, ahubwo akarimba nk'uko Uwiteka ubwe abishaka. Ntabwo habaho gutagaguza, ntabwo habaho kutambara neza. Kuko hari umuryango umwe nigeze kumva ibyawo birambabaza cyane, aho umubyeyi w'umumama yavugaga ngo njyewe uyu mwambaro urawugura ngo nidushake ntiturye. Umubyeyi w'umumama abwira umutware we ngo uyu mwambaro nzawugura ngo nidushake ntituzarye. Kandi abivuga arakaye, abivuga ababaye. Tekereza aho umuntu avuga ngo nzambara ariko sindye. Kumva aba yamashije rwose ku buryo Uwiteka adatabaye no kuri iki kintu cy'imyambaro, twata umurongo, twata gahunda, kandi turi kuvuga ngo turi mu rugendo rugana mu ijuru. Ingingo ya 4 ngo twagombye kugenderaho duhitamo imyambaro, ngo imyambaro ijanye n'urugero turimo. Ngo buri wese yagombye kwambara umwambaro ujanye n'urugero arimo. Ese uwo mwambaro waba ruvuye? Ntawo. Ahubwo urugero urimo ni uruhe, ukorera ngahe, winjiza ngahe, niho bakagombye ngo gufatira ureba umwambaro wambara. Kuko hari igihe umuntu areba umwambaro wundi, umwambaro uri 50,000, kandi 50,000 abikoreye mu mezi 2, agashaka kuwambara mu munsi umwe agiye kugura mu soko, akamara amezi 2, 3, 4 ari gukorera umwambaro. Ni ikibazo gikomeye cyane, ni ikibazo wari wese yakagombye gutekerezaho cyane, aho umuntu ashobora kumara imyaka 5 cyangwa se amezi 2, 3, 4 ari gutekereza ku mwambaro azagura. Ni ikibazo gikomeye. Nyamara urugero umuntu arimo ngo Uwiteka ajye arashiramo n'imyambaro wari wese agomba kwambara kandi akaberwa. Ntabwo tukiberwa rero, ahubwo dusigaye ibyo abandi bambaye nibyo bisigaye bitubera. Ni ikindi kibazo rero. Indi ngingo ya 5 tugomba kugenderaho tuhitamo imyambaro, tugomba kureba imyambaro itangiza ubuzima kandi myiza. Ntabwo abakristo, abantu b'Imana bagomba kwambara nabi ngo nuko ngo batagomba kwambara wenda ngo birenze cyane cyangwa ibiri nyuma ngo bambare nabi. Oya, twagombye kureba isi y'umwambaro ntabwo uzangiza ubuzima. Hari abantu benshi ukabona umuntu ari gutitira kandi yambaye, ukabona umuntu icyokere, icyuya, ntatana n'icyuya kandi yambaye, nyamara ntabwo ashobora kumenya yuko ari ikibazo cy'iki, ari ikibazo cy'imyambarire, bwahita ngo ni ikibazo cy'ikirere. Ikibazo cy'ikirere gute? Ko ari ikibazo cy'imyambarire. Nose ikirere kizaveho kugira ngo twambare, nabyo ntibishoboka. Ikibazo cy'imyambarire tukimbikemo cyane. Ikindi cya 6 tugomba kugenderaho twambara, ngo ni ukureba igitambara gikomeye. Hari umuntu agura umwambaro ukabona wambaye none mu cyumweru gitaha ukabona umwambaro wacitse, ukabona uguze none ukabona wambaye ibyumweru ukabona umwambaro wacitse. Haba harabaye mu kureba nabi ubwoko bw'igitambara, haba harabaye mu nabi kudodesha mu icyo gitambara, bikaba byatumye imyambaro icyakoze. Ni ikibazo gikomeye noneho, kuko kubera kwangirika nta nubwo urubyiruko rwacu rucifuza kwambara noneho imyambaro ikomeye, ahubwo rukugura imyambaro ubwayo icitse, ngo nigezweho kandi niyihenze. Mu makuru mfite imyambaro bita ngo deshire, ukabona ipantaro icitse ku mavi, ukabona ipantaro icitse ku kibero, ukabona ipantaro icitse. None umwatekerezaho abana bacu bari kurimba ari uko amapantaro yacitse, abakobwa bacu bakarimba ari uko bari kubareba umugongo, kureba ibice by'umubiri, ngo niho barimbye. Tugeze kure ku byerekeranye n'imyambarire, nyamara mu gakiza kacu. Impamvu Nehemiya yabivuze mu rugendo rw'Abisirayeli, naho imyambaro byagiye bigarukamo, imyambaro nayo yagiye igarukamo, na Nehemiya yarayivuze mu bintu by'ibitangaza byabaye kwa Nehemiya, nacyo yakivuzemo byerekeranye n'imyambaro. Muzabisoma muri Nehemiya igice cya 9 umurongo wa 20. Nehemiya avuga ngo kandi watanze umwuka wawe mwiza wo kubigisha, ntiwabimye manu yawe yo kurya, bagize inyota ubaha amazi, nuko ubatungira mu butayu imyaka 40 ntibagira icyo bakena. Umwumve
imyambaro igarukaho hose nuko mu gakiza kacu twayikuyemo kugira ngo tuyambarire uko dushaka. Umurongo wa 21 mumva aho twari tugeze, imyambaro yabo ntiyasazaga n'ibirenge byabo ntibyabyimbaga. Mu bintu Uwiteka yakoreye abatubanjirije bari mu butayu, nuko mu bintu abakoreye bikomeye imyambaro yabo ntiyasazaga. Yaravuze ati mugende ibirenge ntibizabyimba, imyambaro ntizasaza, ntimuzabura ibyo kurya, ntimuzabura n'ibyo kwambara, ntimuzabura n'ibyo kunywa. Ariko ingingo tugarukaho kubera iki imyambaro yabo itasazaga, imyambaro ikongera ikagaruka, imyambaro ikongera ikagarukaho kwa Nehemiya. Nuko natwe tugiye kongera kuyigarukaho, Uwiteka nawe yayigarutseho kubera ko ifite ikisobanuye cyane. Tugomba rero kureba ibitambaro bikomeye. Ingingo ya 7, ngo burya hari n'igihe ngo n'abantu b'isi bashobora kugira ngo izi ngingo akaba yagura igitambaro gikomeye. ngo ntabwo rero bivuze yuko umukirisitu nawe akiguze ngo bivuze yuko yaba yihakanye Imana. Oya, ngo ntabwo ibyo bintu bihindura isura yacu n'Imana cyangwa umubano wacu n'Imana, gusa ngo nawe ashobora kukigira kandi gikomeye guhuje no gushaka kw'Imana ariko atubaha Imana. Ibyo rero ntabwo ngo bitubuze kugira ayo mahirwe yo kuba natwe twagira uwo mwambaro kabone nubwo cyangwa se kabone nubwo waba uri mu bushobozi bwacu. Ingingo ya 8 ituma tugomba kureba umwambaro tugomba kwambara, nivuga ngo ni ukwambara umwambaro utararangamirwa. Kuzi kwambara umwambaro umuntu unyuze wese ukabona arakurebye, umuntu unyuze wese akakureba, umuntu ukabona arakebutse abirinduye igikanu, ukabona arahagaze, ukabona bagutunze urutoki, kubera kudatekereza kuri uwo mwambaro, kubera utisuzuma. Nyamara Pawulo aravuze ati mwana w'umuntu barakuganira. Iyo utarebye rero ibyo bari kukuganira, abantu benshi hari igihe bagira ngo barimbye nyamara basebye, abantu benshi bakagira ngo bambaye bigezweho nyamara bamwaye. Siyo mpamvu abantu benshi basuzugurwa ntibabimenye se, siyo mpamvu abantu benshi icyubahiro cyabo kigabanuka ntibamenye iyo cyatakariye. Myambaro rero ngo twakagombye kugura ku ngingo ya 8 uravuga ngo ni umwambaro utararangamirwa cyangwa se ngo negurwe. Burya niyo ucishije make mu by'ubuzima wenda ukabura umukene, n'ureka tubivuge gutyo kugira ngo byumvikane, ukaba wenda ku munsi ukorera amafaranga 500 cyangwa 1000, ukambara umwambaro w'ibihumbi, wenda reka tuvuge 50,000, ukorera amafaranga 500, burya uba warimbye. Ariko abantu baravuga bati yemwe nubwo yarimbye ni uriya gusa yambaye, nubwo yarimbye nta wundi yabona, ni uriya ubushobozi bwe nabwo yaraburengeje. Abantu baratuzi kuko natwe tubaze, ntaho twakwishe nyire mu byerekeranye n'imyambaro. Twagombye kureba umwambaro ugize ute, umwambaro utararangamirwa. Ingingo ya 9 mu guhitamo umwambaro ngo ni ukureba umwambaro udateye isoni. Umwambaro udateye isoni, umwambaro udateye isoni. So ari imyambaro iteye isoni, abantu benshi ntabwo babizi ko ari imyambaro iteye isoni. Ntabwo abantu benshi bavuga ati uyu mwambaro uteye isoni, ntabwo abantu benshi bakimenya ibyo ngibyo. Ariko Bibiliya yagiye ibivugaho neza, ikabisobanura neza ko imyambaro iteye isoni iriho. Kuno umuntu arambaye rwose yambegera imbere y'abandi ukabona barasetse. Hari n'uwo yambara nawe ubwe ukabona ntagashaka guhuza n'abandi amaso. Bibaho gutewe nuko umuntu yambaye ukabona ntagashaka guhuza n'abandi amaso. Kubera iki abatifuza guhuza n'abandi amaso? Kubera iki aba yambaye gutyo abantu bagaseka kandi yambaye muzasoma cyangwa se reka dusome mu rwa mbere rwa Timote igice cya 2 umurongo wa 9. ngo kandi n'abagore nuko ndashaka ko bambara imyambaro ikwiriye bakagira isoni birinda. Kubera akantu cy'isoni kongeye kugaruka, bakagira isoni. Ubu nuko Bibiliya yambaye yanditse mu kinyabupfura, ikavuga imyambaro mu kinyabupfura. Reka tubivuge mu buzima bwacu bwa buri munsi, kuko nk'abantu bangiritse tukunze kubikoresha. Reba iyo umuntu akubwiye ngo nta soni ufite, ibyo bintu biba bigeze hehe? Umbigaruye mu mvugo yacu ya kimuntu,
kubera ko hari Bibiliya yaravuze ngo bagira isoni. Bibiliya iriyubashe kubera ko na nyirayo yiyubashe. Ariko reka mu buzima bwacu bwa buri munsi reba cyagiye umuntu ubwira umuntu ngo nta soni ufite, ibintu babigeze aba yakoze iki, aba ameze ati imbere yawe, ameze ati imbere y'abaturanyi. Nguko twakagombye kumva mu Bibiliya yivuze ngo bagira isoni. Wese akagombye kugira isoni. Imyambaro reba rero kwambara imyambaro idateye isoni. Ikindi cya 9 icya 10 ngo twakagombye kwambara imyambaro ngo idakurura amaso. Imyambaro idakurura amaso, umuntu ashobora kwambara umwambaro yaba ari mu birometero na 5 ukaba wamumenye. Burya ntabwo aba ari byiza. Nguriya ngo mubona uhinguka hirya, nguriya ngo urengukiriya hirya ngo ni kanaka. Isura ntayo babona, intoki ntazo babona, ariko kubera imyambaro ngo ni kanaka. Ntabwo ako kantu ari keza. Icya 11 tugomba kureba tukitaho tukireka ngo tuje twirinda kwambara imyambaro ibengerana. Imyambaro ibengerana, hari uko umuntu asigaye yambara ukabona intugu zose ziri hanze, ukabona inda yose iri hanze, ukabona yambaye umwambaro mu mvugo yakumvikana uko nambaye umwambaro umeze nka supaneti. Buno bantu basigaye barambara supaneti, niba ahantu hose imibu ibiri kubarya. Nicyo kintu nditekerezaho neza kugira ngo ngirebe nzamenye niba ariko bimeze. Abantu buno basigaye barambara supaneti, kandi supaneti zaje zizira imibu kubera ikibazo cya malariya. Ariko abantu bose niba atari ukumenya aho supaneti bayimanika, abantu bari kwambara supaneti ukabona arambaye umubiri wose rwose bigeze hepfo, ariko ukaje kubona ukabona n'umubiri nyamubiri ruguhinguka. Imyambaro rero ibengerana yarizwe kuri supaneti, abantu nabwo baryamye atari mu nzira, ariko ubu byagize no mu nzira. Niyo mpamvu byongeye kuvugwaho kuko iyi myambaro ngo itera iki, itera uburaya. Myambaro itera uburaya. Abantu benshi ndabaca kuvuga ngo myambaro ngo n'uburasi ngo bihuriye hehe. Birahuye cyane, birahuye nk'amapata n'urugi, birahuye neza rwose nk'amatwi n'amabinga. Birahuye, bihuye bite? Reka tubaze umunyamigani. Imigani ni igice cya 7. Igice cya 7 ni hayo magambo dushobora kuyasoma. Inzira z'ubusambanyi zigana ku rupfu. Ntabwo turi buze kugisoma cyose, muzagisoma. Imigani igice cya 7 umurongo wa 10 haravuga ngo maze umugore aramusanganira yambaye imyambaro y'abamaraya kandi afite umutima w'ubucakura. Ubu kubwira abantu ngo nubwo uriya yambaye imyambaro y'indaya ntiyabyumva. Yambaye imyambaro, ubu hari imyambaro umuntu yambara rwose akaba ari maraya. Ariko abantu benshi bari gutavuga ngo none se ngo kuvuze ngo ni maraya, ngo mwarararanye, ngo none se ngo mwigeze kurarana, ngo none se ngo yarakubwiye ngo murarane, ngo uranga, ngo nanga uremera. Uko nari kubaza uko tubazo, ariko ni utubazo two kugira ngo dukomeze dukore bibi kubyerekeranye n'imyambaro. Ariko ubu ni imyambaro y'abamaraya igeze ute ibaho. Imana rero yaduhaye uyu mubiri nawe ugomba gufatwa neza. Usanga burya n'imibiri twambarira hiyo myambaro. Nimusoma mu gitabo cya 2 cy'Abami igice cya 9 umurongo wa 30 na Yeremiya mwumve icyo bavuze. Burya n'igihe imyambaro tuyambara ariko tukanayambarira ahantu twamaze kwangiza. Bayambara ahantu twamaze kwangiza. Yeremiya igice cya 4 umurongo wa 30 atubwira yuko tugomba kwambara. Nyamara n'uyu mubiri nubwo twawambariraho naho tukawambariraho ubu nawo umeze neza. Reka mwumve neza igice cya 30 igice cya 4 umurongo wa 30 Yeremiya aravuga ngo nawe ubwo uzasenywa uzagira ute? Naho wakwiyambika imihemba ukirimbisha ibyambarwa by'izahabu, ukisiga irangi ku maso, uzaba wirimbishije ubusa. Abakunzi bawe bazakugaya, barahiga ubugingo bwawe. Kwambara ibintu by'izahabu,
kwambara bya bintu biturenze cyane, bya bintu birenza mikoro yacu, ngo niyo wakwisiga ngo irangi, bya bintu ubona abantu bari kurwana nabyo, ibyo bita bari make up, ibintu bya makiyaje, ukabona iminwa n'umutuku, ibitsike n'icyatsi, amatwi n'umuhondo, ukabona amatama, biriya bintu ubu kuvuga ngo ni ibintu by'abamaraya. Ugiye kugabanya iminsi yawe, ariko ibyanditswe biravuga ngo ni iby'abamaraya. Impamvu ngo n'abakunzi bawe bazaguseka kubera ko Uwiteka afite icyo wabivuzeho, nuko tugomba kubikoraho. Hari utundi tuntu rero twadutse aho ni ku babyeyi. Ubu ndi kuja ndavuga kamwe kamwe kugira ngo buri cyiciro cyiyumvemo cyo mu muryango. Niba ari umugabo ubikora, umugore wamwibutse, niba ari umugore ubikora, umugabo wamwibutse, niba ari abana babikora, ababyeyi bafatanya kubibutsa, cyangwa se bagenzi babo bafatanya kubibutsa. Niyo mpamvu nagenda afata urugero rumwe kugira ngo byumvikane neza. Reka mwumva kandi kandu kagasha kaboneka hano mu gitabo cy'Abalewi, ariko ni mugende turi kugashaka. Abasore bakumve cyane, abasore bazi ngo Imana yarabibagiwe, ariko ntago yabibagiwe. Imana abantu bose yabavuzeho kandi bitaho. Mwumve hano mu Balewi igice cya 19 umurongo 28 ngo ntimukiraburishe kwikeba ku mubiri. Ubwo nivuga kwikeba ku mubiri, wite mumva rya jambo tuvuga mu rurimi rw'amahanga ngo tatuwaje. Kwikeba ku mubiri kandi kicisha imanzi z'ibishushanyo ndi Uwiteka. Mu byigisho byacu rero nkuko twagiye tubivuga, nababwiye yuko ijambo rizaca rigenda riragaruka ngo ni ku Uwiteka avuga, ndi Uwiteka, ni ku Uwiteka avuga. Ijambo ry'Uwiteka riza kuri nje, nayo magambo tuzaje turagenda tugaruka. Ahantu hose Uwiteka avuze ngo ndi, ijambo rye ngo rivuga ritse, tugomba kuhitaho. Ahangaha abasore bacu benshi barambaye, ariko benshi bamaze kwikeba kuko byanditswe mu bivuga, cyangwa se bishizeho tatuwaje nkuko ubusobanuro bwa hano buri kubivuga. Ariko biriya nabyo Uwiteka byanga urunuka. Uwiteka byanga kubi basore nkunda rubyiruko, cyane urubyiruko. Tatuwaje waruzi ko no mu nzego za leta zishinzwe umutekano, umuntu wishizeho ibintu bya tatuwaje adashobora kwemerwa. Hari inzego rwose zitabyemera, zikavuga ziti reka turebe niba n'umubiri wawe warawufashe neza. Tekereza aho leta none ireba icyo kintu, urebe uko iyobokamana ryakagombye kugifata, urebe n'uko Uwiteka bifata. Ni ikibazo rubyiruko. Tatuwaje namwe oya. Nimuza gusoma none, reka tuvuge ku bagabo rwose. Hari igihe turimba tugakubitamo amashati, tugakubitamo za karavati, tugakubitamo amakoti, ariko kubwira umuntu wambaye karovati ngo kiriya cyuma kiba kiri ku gatuza, kariya kuma bashyira kuri karovati kagafata karovati kayifatanije n'ishati, ngo biriya bintu Uwiteka byangurunuka. Ngo none se ngo Uwiteka ngo nakarakoma ngo nako ngo Uwiteka arakareba. None ntafite amaso abiri, kereka niba Uwiteka uvuga afite ijisho rimwe, ntoyaba akabona afite ijisho rimwe. Ariko niba afite amaso abiri, kariya kuma nako gashyirwa kuri karovati. Ubu navuze utuntu duciriritse kugira ngo uwo ari we wese yumve ko n'akakantu dusuzugura. Niba navuze buci, niba navuze umwambaro w'imbere ikariso, Uwiteka akawuvuga, bakavuga kakuma gafata karovati, bati ni ibintu bigomba kwitabwaho. Bimwe nabyo bikaba bifite uburyo bigomba gucungwa. Bakafata kuma ka karovati kagomba kuvaho, tatuwaje igomba kuvaho, make up biriya bindi, iminwa y'imituku n'icyatsi n'iki bikavaho. Ari utuntu tworoheje. Zirampeta zo mu matwi zikavaho, amaherena akavaho, inigi zikavaho, ibikomo bikavaho, imikufi ikavaho, amasaro akavaho. Biriya bifungo nabyo binini bibaga bigaragaza ku umwirata kugira ngo bituma abantu bakureba, bikava. Utuntu turi simple, abantu benshi bazi ngo ntabwo Uwiteka tureba. Nafashe urugero rw'utuntu dutoya kugira ngo ibinini buri wese abyirebere.
igitabo rero cy'ubutumwa bwatoranijwe n'umuzingo wa kabiri paji ya 386. ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri paji ya 386 waravuga ngo ni igisebo kandi ni n'icyaha kwambara imyenda imeze ute, imyenda ikwegereye cyangwa se guhambiriye. ubwo nimvuga imyenda ikwegereye cyangwa guhambiriye ntabwo abantu benshi barabyumva, ariko ahangaha abamama, abakobwa bacu, yemwe bahungu, rubyiruko, ijambo rivuga ngo kora, kora ntabwo ari kora y'ikinyarwanda ntabwo ari kora y'ikinyarwanda, ahubwo ni kora, umwambaro ngo yambaye kora, kuko ari ugukora yaba afite n'amahirwe no kubona akazi n'andi mahirwe atangaje tutagiha agaciro. kubona icyo ukora kugira amahirwe atangaje, ariko umwambaro witwa kora niwe tuvugaho. uriya mwambaro Uwiteka yawuvuzeho, uriya mwambaro ngo ibi byawo ngo umuntu wambaye ngo ananirwa mbere y'abandi, ngo kubera ko uba wamaze gukanda imitsi, yamaze gufata imitsi y'umubiri cyangwa iy'amaguru, ngo amaraso ntatambuke neza, ngo uriya mwambaro ugatuma amaraso agenda buhoro, ngo niyo mpamvu umuntu wambaye ananirwa vuba. kora, abantu benshi bazi ibyayo se, abantu benshi bazi ibyayo. umuja w'Imana kwa iriya paji ya kiriya gitabo tumaze kuvuga ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri paji ya 386 yavuzemo yuko ngo imyanya imwe yo mu nda ngo irangirika, cyane cyane ababyeyi b'abamama, abakobwa iyo bambaye ngo zakora. bamwe barabyishimiye iyo bagiye muri siporo, abandi bagiye koga, abandi bagiye mu kazi, ariko ngo baba bari kwangiza imyanya imwe y'ibanga. niyo mpamvu ngo usanga ababyeyi benshi bafite indwara nyinshi zo mu nda ntibamenye impamvu, ati ni amarozi, njya nabi, sinariye, bagashakisha izindi mpamvu, nyamara ikibazo baragifite, bagitangiye n'amafaranga kandi banafite gahunda yo kugikomeza. imyambaro igeze ute, ihambiriye, ngo ndetse niyo munsi y'urukenyerero. ubu niyo mpamvu ababyeyi benshi bari kurwara indwara nyinshi z'ibice byo munsi y'urukenyerero. ubu hari ukundi byanditswe bivuga ibintu mu kinyabupfura kugira ngo wenda urumva yumve, bakanga kubyahuranya kugira ngo urumva yumve. tekereza izi ndwara ziri kuhaduka ku babyeyi bacu zo mu nda, kandi ugusanga ababyeyi benshi barwaye mu nda, abandi barwaye munsi y'indwara bice biri munsi y'urukenyerero. kubera iki? ntabwo bazi ko ari iriya myambaro baguze, batanzeho amafaranga inabahenze, iriya myambaro y'imbere, iriya myambaro ibahambiriye, ntabwo bazi ko hari icyo kibazo. akaja kwivuza bakamuha umuti, akongera agatera izi ndwara, akongera. niyo mpamvu usanga umuja w'Imana avuze yuko ngo abantu bafashe akamenyero ko kwivuza muri ubwo buryo ngo ntabwo bava mu bitaro, ntabwo bashobora ngo gutaha, kubera ko agura uwo mwambaro igifu kikamurya, akongera gutakazagura uwo mwambaro, akongera agasubira kuja kwa muganga, akahora muri urwo ngo kuzageza igihe umuntu azavira kuri iyi si. iri somo ryacu rero, iki cyigisho cyacu cyifuje kugira ngo ibyo bintu bibaye byiza bicitse byafasha nyirabyo kuruta nanjye uri kubivuga cyangwa se uri kubwira abantu ko babireka. ku paji ya 376 isubi ya 3 harimo ikintu giteye ubwoba. umuja w'Imana yaravuze ngo abantu bambara ibigezweho ngo bapfa urupfu rugezweho. iyi niyo narindi kugira ngo ngire insanganyamatsiko y'icyigisho, numva zibaye ebyiri, insanganyamatsiko ziba ebyiri, ariko n'icyigisho nshaka kukigira ino nsanganyamatsiko ngo kwambara ibigezweho ugapfa urupfu rugezweho. muzabisoma mu kiriya gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe paji ya 376 n'isubi ya 3 ngo abantu bambara ibigezweho, bakunda ibigezweho, ngo banapfa n'urupfu rugezweho. ariko ndayireba ukuntu yaba insanganyamatsiko y'iki cyigisho. burya ngo n'igihe duhitamo imyambaro ngo n'amabara agomba kugaragara kwitabwaho. ku paji ya 386 y'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri, muje Imana avuga ngo tugomba kureba amabara agaragara, tukareba amabara akeye, kandi n'amabara ateye neza, kuko abantu bagira zitabanye cyane n'abavuga ngo kwambara ngo kwicisha bugufi no kwambara uko nambaye ibicocero, wanambaye ibintu bitabaho ngo no kwicisha bugufi. oya,
tugomba kureba ibintu bigaragara bikeye kandi binateye neza, sibyo nshuti bavandimwe? Izina ry'Imana rishimwe cyane. Hari akandi kantu navuga ku byerekeranye n'uburyo twirimbisha, muri buze kugasoma mu gitabo cy'Abalewi. Ubu abantu benshi basigaye barakunda igitabo, abantu benshi basigaye barakunda ibitabo by'isezerano risha, nyamara hariho n'amahirwe bagiye barata yo mu isezerano rya kera. Reka mwumve Abalewi igice cya 19:27 ngo Abalewi 19:27 aravuga ngo inkokora z'imisatsi yanyu ntimukazogoshere kugira ngo izenguke, ntimukonone inkokora z'ubwanwa bwanyu. Ahangaha ngo inkokora z'imisatsi yacu, twongeye gusubira kuba mama n'urubyiruko. Urangiye Uwiteka ari gutanga imiburo nk'iyi ngiyi, ngo nuko aba nakunda abantu cyane. Aha niho kuvuga ngo ntitukogoshe uyu musatsi wose wo mu mpande, mu misaya ngo tuyikureho hejuru ngo hasigare umusatsi, no ku bwanwa ku bagabo ngo ntibikabuko inkokora. Nandi gusoma nkabona bari kwerekeza kuri uyu musatsi rwose wo mu mpande uzengurutse imisaya, mu gihe hejuru ngo hagiye gusigara umusatsi. Ariko ababyeyi bamwe niko bari kubigenza, batanabigenza gutyo ukabona noneho niko bagiye muri saro kwisukisha, kubona yo musatsi bayiryamesheje, yo hejuru irazamuye ikagarukira iyo bashaka, kuko ntabwo ari iyo Uwiteka ashaka, ikagarukira iyo bo bashaka. Mu butumwa bwatoranije bongeye kuvuga ku bintu byerekeranye n'imisatsi. Mwibuke ko kureba umuntu yakwirimbisha ate, se dushaka kwambara ibigezweho kugira ngo dupfure urupfu rugezweho. Ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa 2 paji ya 388 bavugamo Uwiteka abinyujije mu muja we Ellen White, avugamo yuko ngo iyo abantu bagenda bafite imisatsi idasokoje, nababwiye ko turavuga utuntu tworoheje kugira ngo ibikomeye byo tubibona, ngo abantu bagenda mu nzira bafite imisatsi idasokoje, Uwiteka nabo ari bashira mu bizira, kuko imisatsi idasokoje muzayibona cyane cyane kuba mama n'abasore. Akenshi uzaje kubona ukuntu imisatsi irajabaguye, imwe iri kugwa mu maso, yindi iri kugwa mu mugongo, indi iri kugwa mu musaya, mbese ukabona birabijabagure. Imisatsi idashokoje Uwiteka nabyo byangurunuka. Ku paji ya 390 y'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa 2, umuja w'Imana avugamo abantu bashira amabara mu misatsi. Ukabona umuntu umusatsi n'umukara, nibyo bintu tumenyereye kubirabura, ukajya kubona ukabona bakubisemo ikintu kimeze nka orange, ukabona bakubisemo ikindi kimeze nk'umutuku. Amabara mu misatsi, ntabwo umusatsi ugomba kugira amabara. Uw'abazungu ufite ukusa, n'uw'abirabura ufite ukusa. Iyo bimeze gutyo rero Uwiteka kwangurunuka. Muraza gusoma rero muri rya somo twasomye muri Timoteyo imisatsi iboshe. Ubu ngubu kumenya umurasta kukamutandukanya n'umukatolike biri gucanga abantu. Gufata umudivantiste kubyerekeranye n'umusatsi ukamutandukanya n'umurasta, ntabwo uri kubimenya, uri kubona rwose bose ari abayoboke b'abarasta. Ukabona kubera iki? Ibintu byo kuboha imisatsi. Uwiteka nabyo ngo byangurunuka. Bamwe bari kubigoragora, none wagira amafaranga ukayakoza iki? None Uwiteka aguye amafaranga ngo wayashira he? None si ngo nambare nabi kugira ngo abantu bishime? Ariko ntabwo Uwiteka ari kuvuga ngo none ndakunezerewe. Sobanura usojeshe ngo Uwiteka nyangurunuka. Nta kibazo nanjye gusobanura nabwemera. Sobanura usoza uvuga ngo Uwiteka nyangurunuka. Abari gusorezaho gusobanura nawe ushireho ubwo ushaka. Yageze no ku makanzu, aravuga ati kanzu. Ku paji ya 390 ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa 2 avuga ikanzu ntigomba kuba ndende, kandi ntigomba no kuba ngufi. Hari abantu bagerageje kanzu ngo nabarokore, hano dusigaye turitirira ngo turabarokore, kubona igikanzu nicyo cyabaye rakarete y'umuhanda. Uwiteka kwangurunuka.
arebye ingaruka zirimo Uwiteka kwanga urunuka. Arongera ati ikanzu ntigomba kuba ngufi. Ubu ngubu rero hari n'akandi kantu kari kunjijira muzamfasha kugusobanukirwa gutandukanya umukandara na mini. Bisigaye birancanga cyane. Umukandara na mini n'ijipo yitwa mini bisigaye birancanga no kimenya kubitandukanya. Kubona n'umukandara bari guteraho igice cyaka mbese n'umukandara bari kudubura kabibaye ijipo ngufi. Uwiteka kwanga urunuka, Uwiteka nyanga urunuka. Niyo mpamvu umuja w'Imana avuga ngo si ijipo ikanzu bigomba kuba bigeze heye ngo ijipo ikanzu bigomba ngo ntibigomba kuja hejuru yaho bote zigarukira. Bote zigarukira ntabwo ijipo igomba nko kuharengera kuzamuka cyangwa se kumanuka. Icyo Uwiteka atavuze ni iki? Icyo Uwiteka atasobanuye ni iki nshuti bavandimwe? Icyo Uwiteka atazi ni iki? Icyo Uwiteka atatwifurije cyiza ni iki? Ubwo ijipo ngufi ifite indwara n'ingaruka n'igihano, ijipo ndende ifite indwara n'ingaruka n'igihano. Ubu koko duhanwe mu byo tuzi. Umuja w'Imana rero yaravuze ngo abantu bubahiriza aya mahame biteye ubwoba. Naka kantu nari ngiye kukagira ingingo cyangwa se insanganyamatsiko. Mbona insanganyamatsiko zirambana nyinshi muri iki cyigisho. Ngiye kuva ngo umwe ku gihumbi. Mbona abantu batarumva iki cyigisho, baragira ngo ni amafaranga, baragira ngo ni iki. Ariko ngo umugore umwe ku gihumbi, igitsina gore cyose, abakobwa, abagore n'urubyiruko, ngo umwe ku gihumbi niwe uzi kubahiriza amahame yo kwambara. Uyu mugore no wande yafite amahirwe. Ariko hakwiyongeraho n'undi yumvise iki cyigisho umwuka w'Imana akabaka mu mutima we ngo umugore umwe ku gihumbi nibo bubahiriza amahame yo kwambara. Yewe imyambaro rero nkuko twabivuze n'igaragaza imico. Reka tukomeze tugira imico myiza. Imyambaro isobanuye byinshi no mu buryo bwa gihanuzi. Reka turi gusoza icyigisho cyacu tugira icyo tuvuga ku byerekeranye n'uburyo bwa gihanuzi. Imyambaro isobanuye byinshi kandi n'ikigereranyo gifite ibyo gisobanuye ku byerekeranye n'uburyo bwa gihanuzi. Niyo mpamvu muzasoma mu byanditswe mukumva ngo umuntu yinjira mu bukwe ngo atambaye umwambaro w'ubukwe ngo bamuterera hanze. Buryo umwambaro wari ufite icyo usobanurira mu byerekeranye n'agakiza kacu. Imyambaro rero nicyo kigereranyo naho yagombye kwerekeza. Abatahajuru bakagombye kuba bazi uburyo bagomba kwambara. Mu buryo bwa gihanuzi byahishuwe igice cya 3 umurongo wa 18 ngo dore ndakugira inama ngoreho izahabu yatunganijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi, ngo kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso ako nari ngendereye, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara. Ahangaha burya ngo ijambo ry'Imana rivuga ikintu mu buryo bwa mwuka ngo riba rinagiseserezaho mu buryo bw'umubiri. Niyo mpamvu twabanjije umubiri none dore duherukije icyo mwuka bivugaho. Mu mwuka twarasebye, niyo mpamvu no mu mubiri tutari kubimenya. Niyo mpamvu rero uyu mwambaro rero ngo ni imico myiza. Uyu mwambaro ngo ni imico mu buryo bwa mwuka. Mu buryo bw'umubiri ni ukugira ngo twikingire imbeho kandi amagara yacu akomeze kuba mazima. Reka rero uyu mwambaro ngwifurize abagabo, uyu mwambaro ngwifurize abagore, uyu mwambaro ngwifurize abakobwa, uyu mwambaro ngwifurize abasore, kugira ngo dukomeze tugire imico myiza isa n'iya Kristo, kubera ko baturangiye isoko nyaryo. Ni ukuri buja kuri Yesu Kristo akaba ari tuwugurisha uyu mwambaro w'uburyo bwa mwuka. Tukagura n'umwambaro tujya kugura mu masoko agiye tuzengurutse mu buzima bwacu bwa buri munsi, umwambaro ukwiriye. Nicyo nabifuriza nanjye ntisize umuryango wanjye nawe imiryango yanyu, kugira ngo twambare mu buryo bugaragara no mu buryo bw'umwuka bihuje no gushaka kw'ijuru. Ibyo nibyo nabasabira mu izina ryiza rya Yesu Kristo, amen. Dusenge. Data wa twese, twari dufite umwambaro watudodeye tutari tuzi naho wawudodeye, mwambaro mwiza cyane
watumaga dufata ikirere, watumaga tutagira imbeho, watumaga tuja aho dushaka. Turawitesha tumaze gucumura, twihitiramo umwambaro w'amababi y'imitini ubona utari kudufataho, ubona uri gusaza vuba, ubona utereka mbadodera umwambaro w'uruhu. Kubera urukundo rwawe wagize neza, izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Urangije uri kutubwira uti abantu twaratandukiriye duta umurongo, none udushiriraho n'isoko, isoko ryo kuguramo umwambaro, kandi nta mafaranga nta kiguzi. Umwambaro ngo ni uw'imico myiza. Reka uyu mwambaro abazakurikirana iki cyigisho bose uzawubahe nk'impano, kandi uzabahe n'umwete wo gukurikirana uyu mwambaro kugira ngo bakujye barakomeza kuwambara kugeza igihe uzahagarukira ugahamagara amazina yacu twagusanganira mu kirere. Ibi dusabye Imana Data mu izina ryiza rya Yesu Kristo, amen.